Nuko nzamukura. Karame. Urumva utacitse intege, uwagushigishira agakoma. Cya kindi washigise se cyashize? Reba muri teremusi unzane, ndumva ndibwa umubiri wose. Niko sema, umugabo we nabona waratinze ntazagutonganya? Oya, njya kuzana amubwiye aho ngiye n'icyo ngiye gukora. Ubwo azihangana, ntiyarayobewe ko nzatinda. Kereka wenda nankora ko ari we nabikoreye. Ariko se niba waramubenze, yanshatse ayobewe ko turi inshuti koko? Inshuti hagati y'umugabo n'umugore, uzasibe kumpfana. Naho ubundi ari nkasera mu nda, ibyo ntiwabimubwira. Reka ntugatere ubwo umugabo wawe n'imfura, ahubwo turamukangura kandi yasinziriye. Uramushimiye se? Ariko njya mbona museka mugatwenga. Aha yewe, ukuntu twakundanye tukiri abakobwa, sinari kubona uwo wihitiyemo ngo ndeke kumukunda. Kandi akwiye. Yereka tujye kuryama, amasaha ahubwo aragiye. Niko Mukamuri ari he? Ari he Mukamuri? Ninde se kubyutse iki gihe umerewe nabi? Mbwira aho umuhishe, mbwira, wimbwira ubusa, agiye hehe? Ninde ari kuvuga? Umugabo wanjye. Kuki umwumvaje utya nzamuko? Ubwo urumva nabibwirwa n'iki koko? Niko muri mu biki? Yewe, ubanza yaketse ko ugiye kundaza. Ngo iki? Yambazaga aho wari ugiye. Kamuri, Kamuri. Karame. Jya kwiryamira. Niko nzamuko. Karame. Kuki ubyutse ugahitira kwa Mukamuri, ko n'icyo wari ugiye gukorayo? Nari ngiye kureba ko ariho waba ugiye. Mbwiza ukuri utambeshya, naba ngiye cyose cyo kikubyukije. Ubundi se wari ugiye? Njye ngiye gufata akayaga kubera icyunzwe cyandembeje. Njye nari ngize ngo ugiye kumuraza. Ibyo wari ubikuye kuki? Sanzwe ndara yose. Oya, nuko mbona kuva yagera hano mwitaho cyane. Igitangaza ariko, none wagira ngo umusuzugure kandi ari inshuti yawe? Ari we wizeye ukamutumaho? Ubu se yataza ngo akubeho, urabona ibyo wagukora byose ni kuzabishobora? Yewe, ubwo uzi ko ubuzima ufite ari bubukesha? Uzi neza ko ashoboraga no gupfa wese. Ubwo urumva ko uriya ushobora kumusuzugura koko? Oya. Baro nzamukosha, uwo mukino urahagije, urumva? Niba udashoboye kureba ukuri mu jisho, njye kukwereka ugira ishyari. Ndetse nawe sinigeze mbona ubuhoni bugeze aho ngaho rwose. Ibi birenze urugero. Uzi ko umuntu nasura nzanye nkinga, naho se nkuriya witumiyeho wowe ubwawe, nzajya mbigenzane? Igitangaza gusa iyo nkuni nzajya mbona umushyitsi nzajyamo ikinyamenyo. Genda, ndabona atari uzaba umuti, ahubwo umuti ndawukubwira. Niba utisubiyeho, ndabona ibyiza byaruta ibindi kuri wowe no kuri jye ariko twatandukana. Seramu, ngusabye imbabazi, ndakwinginze, mbabara rwose, sinzongera, n'ubusazi nari mfite. Sinshaka gutandukana nawe, ndifuza kuzabana nawe iteka ryose. Mbabarira, ndakwinginze. Oya, mbabarira nanjye. Ejo bundi murumuna wawe yaje hano ashaka kwiga, ukajya rero kuvuga ngo naramuguharitse. Narabyumvise imihanda yose, ariko narabyihoreye. Imana yonyine niza aho ukuri guherereye. Nyamara nashoboraga kohereza mwe mukajya iwanyu, yavuye atari umwirukanye. Ntimwabikoze ku buryo ntabimenya kandi nkarenga nkabimenya. Ubu se acumbitse ahandi atari murumuna wawe? Ntimuva indi mwese? Birasa biranshimishije. Wabona ntacyo mbivuzeho ukagira ngo simbizi. Ubu iyi nzu ni nto koko, ko hari yagiye nkaba ntakodesha? Ubona ikindi mari ari ikintu ashobora kuba nagira icyo marira umuntu usanga se? None se ko nabyumvaga abantu babivuga kandi benshi ari abo nizeye? Ye, none nuko bitangira ngo mubizere. Nyamara ndakomesha ko iyo mushaka ntari kumubura. Ikindi kandi, iyo nkurikiza ibyo bakuvugaho byose, ntabwo ukiri aha. Ubu se ko urugo rutazimira ruba ruzimira, iyo wimbaza ko ndi umugabo wawe. None se kugira amagambo make nari kuguhera he? Kugira amagambo make se nibyo? Kugira amagambo make yaba wari uzi ko aribyo bitugejeje aha ngaha, ariko ndabona ntaho bizatugeza. Nzamukosha rero, sinarangiza kukubwira. Umukobwa ajya hano waje gusura ukababara, umugore yahagera kafuta amuvugishije. Ngeze yabaga gusura abo nsanga aha ngaha n'abahansanga kumbakira nta ngingiri. Nzamukunda ko nyuma agasuzuguro rwose kuva kera ndakarwaza nizera ko uzagakira, none na n'ubu ntabwo uragashira. Dore abantu baciye mu rugo rwanjye. Ese ubwo ushaka ko nimbona umugore utari wowe wiseseme nyica? Nkuriya mwana w'umunyarwanda koko umuhoye iki? Rwose nagusabye imbabazi umbabarire. Hora se nkubwire, urugendo rw'icyo rufite ku mutima wawe ukwiye kurwima ifumbire rukaranduka rwose. Nutarurandura ruzakurandukamo rimwe rizi rya kabiri. Ngaho jya kuryama. Ese Yohani, Yohani, Karame. Iyi modoka ihagaze ni iyande? Iyo umugabo waje gusura madamu. Waje gusura madamu? Yahageze ryari? Aha, kuko yamaze kuhanyara. Ko atinze guhisha se byagenze bite? Nari nabanje kubokereza inyama, hanyuma barambwira ngo ibindi mbe byihoreye, ariko bigiye gutungana. Meza kariya gatambaro madamu yafumaga. Niba niba hari n'urushinge n'urudodo amazi nzanire, mbe nifumira. Mwakire, n'urushinge rurimo n'urudodo. Meza. Kamana. Sinakucyora iyo utanshujera. Yewe, ndihuta nasize umugore yagiye kwa muganga none ngiye kumuzana. Nibyo koko biragaragara. Yewe. Yohani. Yohani. Karame. Ndangura itabera rya sha. Nzanira ipaki. Hano se ntiryari rihari? Hano hari n'akabyeri muba mwishaka nyota cyokora. Maze iminsi zinywa ntazo nshaka. Cya gitabo se mwarangije kugisoma ngo ntibazaniye mube musoma? Nzaba nkirangiza haracyari kare. Mwakire. Akoze. Mwakire ndi mu rwandiko bampaye ngo mbazanire. Rwandiko? Ninde urwaye? Ni wa mugabo uvuye hano. Wa mugabo uvuye hano? Tusome twumve. Rusome. Bwana Seramunda, ndakwinginze ibyo maze gukora ntibiguteranye n'umugore wawe. Nzakwitwaraho rwose. Kuvuga cyane, vuga numve, ntabwo numva neza, soma cyane. Bwana Seramunda, ndakwinginze ibyo maze gukora ntibiguteranye n'umugore wawe, nzakwitwaraho rwose. Niba kandi utabyemeye, wegukanye igikombe tutaragikinira. Ubu noneho imikino ibaye myinshi, ubu ushobora kucyegukana burundu. Sinzagaruka iyo nzira, ni Kamanayo. Kandi yambwiye ngo nimurangiza kurusoma. Inde? Uwo mugabo. Ngo murutwike madamu atararubona. Rutwike vuba rero ngaho gira vuba. Ariko yari yaranyinginze kuva kera ambwira ibintu nkabyanga, nashutswe rwose, ariko umbabarire rwose n'ubwa mbere n'ubwa nyuma. Yohani, indambikira aka gatambaro hariya. Ntabwo se mujya ku meza? Ntabyo nshaka kurya, ndumva ntashaka kurya. Byihorere. Nta nubwo munaruhuka se ubu ntimunaniwe? Ntabwo nduhuka yewe. Ndaba ndyamatse ndyame iki? Siyo ku Gisenyi. Ariko ubundi si we wari wambwiye ngo urararayo? Yewe, Yohana ngaho wirirwe sha. Mwirwe patron. Agahanga k'umugabo koko kanuka katavuze. Umuntu wahereye kera ndarana n'uwo nshatse none akaba anyifatiye ntagire icyo avuga. Dore nk'ubu nta nyama ariye nazimaze nzokesha. Yajyaga aryama ku manywa none ntiyigeze agera no mu cyumba. Ariko se si we wari wambwiye ngo ntagaruka ngo ararara ku Gisenyi? Gusa agarutse ubundi ajya he ko ariyo yayo? Ikimbaza kandi yanyeretse ko ntacyo azi kandi babisomeye mu maso ye mpibereye nanjye. Oya noneho aje akansanga yanyica. Oya yampamba, oya rwose ndatashye. Yohani we enda atareka mana yasuye nabenze none akaba nsenye. Ko mufunga ibintu byose se mugiye? Enda ntwaze iki gikapu do. Akira n'izi mfunguzo uze kuzashobuje. Ibi nikira. Mubwire ngo iki se kandi? Mubwire ngo niba agira imbabazi azaza iwacu. Kandi umubwire ko niyo ubwo we yanyanze jewe nkimukunda. Ariko siko rwose uragenda urajyanwa n'iki? Reka yewe ngo ntwaza cyangwa urorera. None igikapu cyanjye niba ari ibyo zawe ndijyana ahubwo. Murabeho noneho. Ngaho. Yewe. Ibi noneho ndamenya mbigenza nte? Ariko se yamwirukanye ryari ko batigeze banatongana? Ibi nabyo biranyobeye. Ko namenyereye ko iwacu batongana abaturanyi bagahurura, abahanwa bagahanwa, abashyigikirwa bagashyigikirwa. Ariko se mwakagira Imana mwe? Niba yabuze kujya ku buriri. None mu kizungu nuko bimeze rero. Ngahore. Ubu se akazi ndakareka nanjye nitahire. Patro se we arasigarana nandi. Oya, ndahaguma. Abagore bananirana. Amafaranga yamutanzeho yonyine. Amamodoka yabutashye se. Abategetsi bari bahari se. Amayoga y'ubwoko bwose se banyoye. 100,000 se bigeretseho n'inyana. Kiragiye. Iki nicyo gitangaza cy'ababeshyira Yesu. Ubu rero ngo patro azajya gucyura. Yewe, kuko ngo unyuze mu ishyamba atazi aca inkoni atazi. Niko nzamuko. Karame. Ngwino hano. Icaraho. Ngaho noneho ndahugutse. Mbwira ibyawe n'umugabo wawe. Nuko umugabo wawe mwaje gupfa iki? Ariko nanjye ndasara ubwo ari wowe. N'ubundi nari narabikenze. Ahubwo waratinze. Ubwo ari gihe se ubundi ubu ndahangaha nsetse. Muruzi ko nari gupfa kwahukana gusa. Ngo inyombya bayirashe amatama yambita amagambo arashize. Ariko se mwana wanjye ko nduzi udasa n'uwakubiswe. Nta wigeze ankubita. Yarakwirukanye se ahubwo? Ntabwo yigeze anyirukana mbivuze naba mubeshyeye. Ukava mu rugo rw'umunyarwanda atakwirukanye. Ubuse njye n'igihe nabereye nkubitwa wumvise narigeze nahukana. Ntaba no gukubitwa. Washatse uri umwana nyabo. Mbese uriya yarankubitaga induru zikavuga. Abantu bagahurura ye. Agasigara mbyina hejuru gusa. Usibye rimwe nahukanye gusa nkagaruka ntwite inda yawe. Nigeze nongera kuva. Aha. Mwana wanjye ubu narazikubiswe ubwo ureba ubu. Usibye ubu mumaze gukura akaba asigaye batinya. Abundi narakubiswe. Ko najyaga senza ngasanga yikingiranye mu nzu n'umugore sinahukana. Umuntu uzabonye ikosa ntagire icyo arivugaho. Ubwo nyine nuko yarakubabariye. Oya, bene iryo kosa ntawe uribabariraho undi. Ni irihe se? Si ubundi wambwiye icyo mwapfuyemo? Umva, yaraje asanga hari umugabo mu nzu, aratambuka aricara ntiyakoma, ahubwo afata igitambaro arafuma, kandi atazi no gutera igipesu. Aho agendeye rero mubwiye ngo ajye kurya aranga, mubwiye ngo ajye kuruhuka reka data, ahubwo nimumpereze ka gatambaro kanjye. Hanyuma se ntacyo yakubajije? Ni ukuri kwihoraho, niyo mu nda ntiyajuruye, ntiyaruhutse nk'uko asanzwe abigenza. Ati mbekera aka gatambaro, afata imodoka iyo yagiye simpazi. Nawe rero urahambira imyenda yose, ukoma ibikapu, uheka umwana uti ndagiye. Cyakora wowe wari uzi aho ujya. Usibye ko natekereje ko nagaruka kansanga ntima nta kindi. Yego, nabera nibwo numvise umugabo nk'uwo. Ariko rero mwana wanjye, nawe narakwirereye sinkuyobewe. Ariko aka ni kandi ari maho niko washyanuwe. Ubwo ikibazo ni muri mwe ninde? Usibye Siramunda mwene mpanabumva, undi naguhaye ninde? Ninde? Sha, urananiye, nagize ngo urazinduka utaha, nawe uracyari ahangaha. Uzi ibintu nagutanzeho? Uzabyishyura iki? Sha, inka njya kwivumbi, ariko nimusanga ahangaha ndagutema. Ureke Siramunda wabeshyara to, ndetse na nyoko nayo murajyana mana bazasi tuzarebana. Naruha mama, naruha. Buriya se papa wari uzi ko nari kubigenzane? Ubu se noneho ndagana hehe, Mana y'u Rwanda we? Aragutema rero, ntugire ngo arya amakangaje ya kera niyo y'ubu ntakiriho. Yagushakagamo amafaranga kandi none yarayabonye. Yariye wenyine, ntacyo yampayeho, ntacyo nabonyeho. Mwana wanjye, mba nkwambuye, Kandi ari njye wakubyaye, ntacyo nabonyeho. Icyakora ubu nizeye ko umaze gukura. Nari narabiguhishe mwana wanjye ngo bikubabaze. Byihanganire, ubyakire neza mwana wanjye. Ndagira ngo nkubwire ko Mbishibishi mwene Kayondo atari we so. Ndahira, birashoboka se? Ntabwo ari we so, ubimenye ubyicarane, wicare ubizi. Mbishibishi si so. Data se ninde? Shimira Imana kuba waravutse, ushimira Imana kuba kandi warabayeho kugeza amagingo aya. Nawe ibyo kumenya so ubyihorere, kuko uwo ari we wese ntakiriho. Ahubwo genda wubake urugo rwawe. Urumva, naherekera ngusaba kwifata, Kwifata ukagabanya ayo marere yawe nyabusa, urangurananira. Nakubwira mwene Kayondo akampagurukana. None se Simbishibishi wavugaga ngo azanshyingira umukungu? Yaramugushyingiye nyine, narabibonye. Nyamara abo wabenze bose ubu ngubu ingo zabo zimeze neza. Umuntu yagushutse ko urugo rwubakwa n'amafaranga yaguteye igituntu yo kanyagwa. Buriya Mbishibishi namwemeye afite ayahe? Kugira ngo se nkiri muto wibwiye ko wandutaga ubwiza? Habe na gato, ndakurahiye. Urashaje harashakurirwa nyabusa, jya ubyihorera. Ubukwe bwacu nta n'igare ryabutashye, reka da. Yewe, nta n'uwari wambaye ibirato wabukandagiyemo, bankwambuye. Ntawe da. Ntabwo muramera amababa. Oya ma, nanone ibyo ntimubivuge. Buri kanyamaswa n'urura rwako. Gushyingira mu batindi se namwe byari kubashimisha? None se ko twashyingiye mu batagire bishimishije nde? Bibe bitagushimishije wowe ubabamo, yaba mwamwirirwa mukirigitana amayi. Wabaho waba burya ngo utera ibinyoro nyamara. Si amafaranga nsenyeye, nsenyewe na Kamanayo. Kamanayo uriya mugabo wa Mukamurigo? Aha, ubundi usanze nyir'urugo asenya amutiza umuhoro. Cyakora rero mwana wanjye, uramutse usubiyeyo niyo mu nda ntizajurure. Urumva, waba ujishe igisabo ntuhatera ibuye nyabusa. Azakubera umugabo umubera umugore. Urumva? Ahari aho uzabariza urugo mu nzaratsi. Mwana wanjye nta nzaratsi zibaho. Izibaho nzi ni ukubaha umugabo wawe, ukamwumvira, yenda ukareka kumukunda ye, ubundi ukamubera umugore. Umugabo se ufite ingeso mbi wamwubaha atakubaha, ari umusinzi, ari umurwanyi. Ntawe utinya inkuba ari munsi y'ijuru. Akubaha atakubaha mwana wanjye, ibyo ntugomba kubyitaho. Iyo afite ingeso mbi urayemera ukayirwanya, utabura guheka umwana wawe ngo nuko ahitwa. Birya mweha byo gusekera abagabo banyu, musomana, mutemberana agatoki ku kandi, mwambara ibisa n'ibindi nk'ibyo, si uko zubakwa nyabusa. Bene ibyo n'abatarashakanye barabikora. None se wakubaha umuntu utamukunda ngo ni ukugira ngo ukunde wubake? Ese muba mugira ngo abantu b'ubu twifate nk'abakera? Noneho ubwo mukora iby'abubu rero ntibikabapfane ngo mwisunge iby'abakera. Nyamara kubaka rero ntibigomba abubu n'abakera, bigomba uburere. Yego ndabyumva, ariko birarushya. Uzapfe kwirinda abagabo gusa, kandi ntukarinde umugabo wawe abagore. Nagira icyo akubwira gukora ugikore nk'uwitsamuye, utagize ngo hinga nze ashwe. Mbere yo kwimenya wanze umumenye. We kwigurira akambaro atari kukuguriye. Yewe ni mutonga nuve kwizima, kabone nubwo waba ari wowe uri mukuri. Ikibazo ufite ukimugezeho mu gicocane mwembi. Mwembi gusa, nta wundi ugombye kubyinjiramo. Icyampa ngasubirayo gusa, narwubaka, sinarota nongera kwahukana, ariko ubundi ubu sinahubutse. Yongera ntiyari ijambo nuko yaje nyuma. Ariko kandi nabyo birashoboka mwana wanjye, kuko n'ibi byabaye ntiwabitekerezaga. Ugomba kumenya ko umugabo ari umwana w'undi, ukamwitondera. Urumva? Kandi rero mwana wanjye nongere mbikwibutse, mbishi siso. Nabyumvise. Ujye ubizirikana, aho ugenda hose wicara uzi ko mbishi atari so. Ibyo ari byo byose ubu ndareba ahandi njye atagaruka akansanga hano sinamukira. Ahubwo nimujye kumfasha gutunganya ibintu byanjye njye kwangara ni hahandi hanjye. Niko seseramu ndakwitaba. Umugore wawe uzajya kumucyura ryari? Yewe burya kuko umukungu babona agiye guhamba bakagira ngo agiye kwinika. Yewe bica mu ma. Ishyano n'agacuma nta kazi bakoramo. Njya kumucyura sinaramwirukanye. Ko ntamwirukanye? Hanyuma se mwapfuye iki? Umvura umugabo nka bundi. Ndubatse mfite urugo, turaturanye. Wanjye turarwana, turatongana. Ariko rwose arahukana nkajya kumucyura, nawe gira ucyura umugore wawe. Umutima w'inkumu unyuzwa n'inkanda. Ukuntu nari nahuriye ngo umukobwa w'igitego. None ngo njye kumucyura? Njya gucyura umugore. Namuzanye rimwe sinzasubirayo. Kirazira rwose nta mugore wahukana ngo ye gucyurwa. Kandi nawe ntashobora kwicyura. Ariko mujye mwacyura muba mwarabirukanye. Kisi utaramwirukanye ndajya kumucyura nshaka iki? Ibi byanshira ishati. Wiki? Rwose ntashobora kuza ahubwo baragutegereje. Nta kazi ki? Niko sesera muntu ntajya kwandikira. Nayerekera. Hamaze kugira 5 ariko sindazisoma. Nturamusubiza? Ora. Ubusari. Gusa ngo kwari kwa nyirasenge. Kwari kwa nyirasenge? Se, surwera. Use n'urwe? Ariko wasomye. Ku mugabo wanjye nkunda Seramunda. Intimba n'agahinda bigiye kumushengura. Naragutegereje amaso yaheze mu kirere. Ese amabaruwa nkwandikira ntakugeraho? Rwose narahimutse, mbabarira. Ntiwumva sha, aragusaba imbabazi. Niba yaragukoshereje akagusaba imbabazi ugomba kuzitanga. Zima hari wowe. Sera mu nda cyose, ujye ugira umutima mwiza. Burya kubana ni ukubabarirana. Buretse iyo ngeso narayihannye, sinzongera no kuyirota. Ntiwumva? Yemeye ikosa avuga ko aryihanye atazasubira. Yewe uranshaka wiki ariko? Erega shaho ntabadakosa. Urumva? Burya umubi nukosa ntabyemere. Reka nikomereze. Girira Rurema nayo izadufasha kubana neza. Uwawe nzamukosha. Shagira ucyura umugore. Ariko shaka iki? Gira ucyura umugore. Kumwe ibyo ariko ibyo birimo ni shaha ngutinda cyane ugira ngo ukumburwe. Ugasanga waribagiranye. Ndabwo ngo reka twinywere. Ariko sha byiru gusoma simbizi. Ubivuze wikisi? Se wiki. Umugore mwita Shenge wani mukura ngo akura inkingi. Ica mu mpaka reka nkubwire. Urebye ibintu namutanzeho, ibyo namuhaye ntaramusaba, ibyo namukoye, ibyacyuje ubukwe. Urarondora. Abantu bari buzuye. None dore usibye jye n'umuboyi nta n'imbwa ihari. Uyu mwana wanjye yaramwijyaniye. Yose nabitekereza. Ahubwo ndashimira Imana kuba ntaragiye indera. Erega shangwa imirago z'ibishyushye ntimenye ibiryoshye. Wa kandi wabonaga ari igitego. Seramo. Isuku. Yego shangwa ngo ari we suko sha. Ari isuku rwose. Yego sha. Ngo muzima ataracira kurwa agira ngo arusha abandi guterekera. None atari igitego se ubu ababyeyi Kamanayo agenzwe n'iki mu rugo rwanjye? Kamanayo? Aza kuvogera hano? Ariko umutima w'ukuntu usa. Sha umukara urera. Seramu, reka nguhe inkuru. Kambwira. Kera habayeho umuhungu ashaka kurongora. Abikojeje se ati mwana wanjye uriya mukobwa ushaka ni mushiki wawe ariko ko ntabizi. Umusore yibera ababyihorera. Arongera hashize iminsi abenguka undi mukobwa. Yewe umukobwa udafite isano rwose ni uwa mbere. Ati mwana wanjye uriya mukobwa ushaka kurambagiza rwose ati ni mushiki wawe ariko ko ntabizi. Nawe se kandi urumva bibaye ubwa kabiri, birakomeza biba ubwa gatatu, biba ubwa kane. Abigeze rero nyamuhungu amaze gushoberwa yegeranye nawe bimutekerereza. Urumva? Ndumva. Yaragiye gusubiza ati mwana wanjye ukubwira ko ari bashiki bawe ntabwo ari so. Urumva? Ariko nawe ntabwo abizi. None byawe nta mayobera. Ntawe nyumvira. None rero ushaka usera mu nda mwana wa mama. Uwo mugore mureke acyurwe na Ruhinda. Ruhinda? Mureke rwose Ruhinda bari umucyura. Ruhinda? Ruhinda gi ate? Ruhinda nde? Ibyo uri kuvuga byose se ko yakubyariye umwana? Si byo wibeshya rwose. Umwana ni uwa Ruhinda. Uriya mwana nzamukusha ahetse? Ni uwa Ruhinda rwose ntabwo ari uwawe. Kandi genda abizi na rubanda rurabizi. Niko. Izi nkuru himbye? Nihimba ngo ngere ku kisi. Ariko ubwo ukuntu unyizera. Ngo ni uwa Ruhinda. Ni uwa Ruhinda, uyu muswahili utuye haruguru y'iwawe. Uyu muswahili utuye haruguru y'iwawe. Ruhinda se kuvuga ko nkubeshya, uyobewe ko atunze abagore batanu n'uwawe wa gatandatu? Urabona ko naba nkubeshyera iki? Uretse ibyo se kandi. Abandi ibiti birose bagera kuri 20. Niko, uretse we hari abandi ibyo babizi. Uzabazi witonze, uzabimenya kuko njye nta kindi nakongeraho. Aho njye nakubwiza ukuri rwose. Kuki ibintu ntabimenye? Yewe. Rwose uzaperereze rwose ubaze abantu bose. Uzabyimenyera. Kuko nibanga nkumeneye. Rekeraho uranyishe, rekeraho. Ariko Seramu, nifuza rwose kumenya icyo mwapfuye nazamukosha. Urambaza se urambaza iki? Si nk'ibyo byose se? Si nk'ibyo byose ubwo se? Oya, rwose ikintu mwapfuye. Ubwiwe ntabwo gusa urumva byari ibintu by'i Rwanda wowe. Hanyuma se nibyo mwapfuye? Reka sha uca mu mpaka ubu ngubu wazamukosha uvuga habe ngo nigeze mukuzanirwa sinigeze namutuka ye. Ngo ntiwigeze umutuka? Aramukubise ariko cyangwa se ni Kamanayo wabaye intandaro. Wamukubita arakubitwa n'inkuba nta arakafata byaye. Ntacyo nigeze rwose. Iki? Arakoze sha ujya kwirengagiza kuko ubundi igiti cy'isi umwana kiracanwa. Hanyuma se waraje usanga yagiye. Shanga umugore igitaro twara umazi gicana. Unywa mukunda nzajye wabo akamusigira n'ifunguzo nta kindi mbiziho. Nta kindi rwose. Hanyuma se yazimusigiye bigenze biti? Mbere se byari byagenze biti ubwo ngubwo? Umva nageze ahangaha nsanga Kamano yangiriye ku buriri. Uriya wavugaga ngo uyigenze hano? Nuko rero nayangirwa modoka ye yari yambujije nawe mpagarika iyanjye. Ngeze mu nzu ndiyicarira. Ngiye kubona mbona aturumbutse mu cyumba. Kamanayo? Kamanayo. Mukagira Imana mwe. Mbona aturumbutse mu cyumba. Ariko ni akaga koko. Erega yaragiye no kugenda atanajuje. Sinzi ibintu yambeshya arimanganya, adedemanga n'iki. Nuko mbona aragiye ageze hirya, yandika ngo akandiko. Yaravuye mu cyumba cyawe? Ariko uburambaza iki? Rubanda murihangana da. Yandika akandiko ageze hirya mu micyamu, sinzi uwagahaye. Ngo asabe imbabazi ngo zibyo amaze gukora, kandi ngo sinzabihore n'uwo babifatanyije. Ngo waramwihorera aragenda. Gusa nari kugira nte? Ari jye si uko rwose. Nakwemera tugahana. Erega uri igitangaza. Ntibishoboka. Nuko shaho rwose ngo azaza kunyitwaraho. Urumva? Nakwitwaraho uza kwitwaraho iki? Sha yashobora nyishongoraho. Sha igitangaza kuko. Cyangwa se no kurya nariye. Hanyuma se nyamugore yari icyo gihe? Yasigaye mu cyumba. Mu cyumba? Yewe. Yashize akanya mbona araje. Sishaka kugira ngo no kurya nariye. Nahise nisubira ku gisenyi aho nari niriwe. Mvuze ko nzamukosha nigeze mukoza n'urwara. Naba nkubwiye ibinyoma. Wahise usubira ku gisenyi? Nahise nigendera. Ugenda utabimubajije? Mubaza iki se? Ko nari nabibonye nawe yabibonye. Najyaga numva abasore banyigambaho ushaka ngaceceka ngo nasenye none byahumye ku mirari. Umva ko wavuga ngo ndakubeshya. Ariko se Seramu waricecekeye koko? Sikora. Erega abantu b'isi ntibabashobora. Uravuga bati uri isandi. Waceceka bakakwita ikijibwe. Uba igikara ngo uri inkono iteka. Waba inzobe ngo uri rutuku. Waba mugufi ngo uri igikuri. Waba muremure ngo uri gasongo. Uragenda ukitwa umutindi. Wakira ngo uri umwirasi. Erega isi ni kaburabuza. Mwana wa mama. Rwose ibyo wakoze ntacyo mbigayeho. Urumva? Icyo nkugayeho rwose ni uko utagiye gucyura umugore wawe. Nta kuntu ajya kumucyura. Iyo umwana aza kuba uwanjye, none rero kuzajya kuzana. Ntaho gucyura unyura si. Oya sha, ugomba rwose gucyura umugore wawe. Niko Seramu. Uragira ngo sembe akawa mugabo nyine wasanze undi asenya urugo rwe akamutiza umuhoro. Ibyo ni ibyawe. Ahubwo uje tujyaneyo. Tujye kumucyura rwose. Genda mwicyurire. Umva niba umwana atari n'uwawe. Ibyo ari byo byose rwose warangije kumwandikisha mu ndangamuntu yawe. Hanyuma jya kumucyura wemere umucunge. Ntaho ngiye. Ntaho ngiye. Ubuse kandi ni rwomanga. Bravo yemwe. Ntaye nka. Uko zamukura aho. Uraho cyane. Yego. Se ko wananutse ra? Simbizi nanjye. Muraho. Aho nawe. Amakuru se? Amakuru ni meza. Nayuzi. Niko rubi. Uranyumvira? Amabaruwa nakwandikiye warayabonye. Mvira mu nzu. Nari nibeshye rwose. Mvira mu nzu. Wagenda bahanga. Ururinda. Nibeshye. Genda mvira mu nzu. Mumbabarire rwose nari. Cyagutuma umutwe nk'uko wawutaye. Ururinda. Urumvise bijya mu mbaho. Ntabwo wumvise. Ni ukwibeshya. Seramu ni ukwibeshya. Umugani ugana kariho. Kariho. Urumva se? Yamugiye mu mutwe namusange. Ngaho mvira mu nzu ugenda. Mumbabarire sinzongera n'imbabazi nazisabye n'ukwibeshya ntawe utibeshya. Niko babarire bica mu. Urabona ibi nabyihanganira. Kuko avuze Rurinda se? Oya. Seramu nimwiyumve rwose. Nimwiyumve rwose ibyo mubyibagirwe. Se ariko ubundi bitabiciyeho. Ko nzamuko. Karame. Tutabiciyeho. Ujya kwahukana wari wabitekereje? Oya rwose Seramu nawe wari wambabaje. Umuntu yabonye ibintu bimubabaje ntatora ntabura ngo avuge. Ko nemutse se ko wagiye utampaye igihano? Icyo abonye kinkwiye nicyo kugenda ukigarura. Seramu oya nimwiyumve rwose mwimera nk'abana. Byose ni mubyihanganire kubana no kubabarirana. Ndabyemeye ko nakosheje ariko ndasaba imbabazi kuko ntazasubira. Ko utazasubira? Ntabwo nzasubira. Ubuse noneho uvuye iwanyu n'imigambi iki? Ko ntazongera kuguhemukira rwose bibaho tukazabana iteka tukazatandukanywa ahubwo n'urupfu. Itangaza koko. Ariko uri nagutanzeho? Nzamuko. Si 100,000 se n'inyana? Ni inyana. Ni bike? Oya. Nanjye niyo mpamvu nsaba imbabazi. Igitangaza koko. Urasaba imbabazi. Mwabarire, Seramu, mwabarire. Nanjye nazimusabiye rwose kandi ni inshuti yawe. Uretse mubazi niko. Uwo mwana wabyaye ni uwanjye? Ni uwawe. Ni uwanjye? None se urabona ari uwande wundi? Wireka kumbeshya mbwiza ukuri. Umwana wabyaye ni uwanjye? Ni uwawe. Mvira mu nzu. Ukuri nzi aho uherereye. Niba udashaka kumbwiza ukuri va. Rwose mbabarira. Ni uwawe. Va aha ngaha mvira mu nzu. Mvira mu nzu. Umwana wabyaye ni uwanjye. Uriya mwana wabyaye ni uwanjye. Mbwira vuba. Ni uwawe. Maze rero nkubwire. Urambwira uwari uriya mwana wabyaye ni uwanjye. Ni uwawe. Mpango wanjye ugiye hera. Uretse ndamukubwira. Mbwira none aha ngaha. Uwa Rurinda. Uwa Rurinda. Sanga Rurinda rero. Sanga Rurinda rero mwana. Sinzongera rwose nagusabye imbabazi. Seramu, Seramu, oya. Rwose nagusabye imbabazi sinzongera. Nawe. Mbabarira Seramu rwose. Niba udashaka amaraso yo oya. Rwose mbabarira rwose sinzongera. Wambabarira, mbabarira. Simba ushaka kunyica rwose, simba ushaka kunyica. Reka mwisi, reka nicishe imisi cyangwa. Oya. Mwari kwa. Ese ubwo ko wiyahuza inzoga? Ese ubwo ko urimo wiyahuza inzoga? Ntibikureba. Birahindutse. Oya hafi. Ntabwo Seramu ntabwo nguha. Ntabwo nzongera rwose. Mbabarira rwose ndasaba imbabazi. Mwese ndabamaze. Ubu birahindutse. Ndasaba imbabazi rwose ntabwo nzongera. Uwakoze wese. Seramu hafi. Hafi. Aranyica. Oya, byarangiye. Oya, bijyamo. Mbabarira. Nimukunda mujyane mvanga. Rwose mbabarira sinzongera rwose nushaka kunyica nanjye ntabwo mvanga. Hafi, Seramu. Ngusabye kumva. Fasha umupanga hasi. Ave turakugira. Reka nkubwire rero. Seramu, urahunya ko ufasha hasi. Nemeye gucuruka. Sibyo ruruka. Muvana. Jewe. Muvana aha. Mujyane. Muvana aha rwose. Mujyane. Muvana mugende muva mu rugo. Hanyuma se ndamuvana mujyane. Genda. Genda bizakurikiraho ntibikurebe. Sha mpaka we. Sha mujyane. Nubundi nawe singushira amakenga sha. Ngushira amakenga. Singushira amakenga. Aha. Singushira amakenga rwose. Ndagiye. Ndagiye gerageza uko ngenda sha. Nkumushira amakenga sinyeka wiki. Nanjye simureka. Rwose mbabarira rwose ntabwo mbangamye ushaka kunyita. Bijya mu makawe ntabara tarara. No. Vira mu rugo nyine. Nakomera koko nuko wanjye. Mbega ishyano mbonye. Yewe nguciye mu ishyamba atazi, waca inkono atazi. Muri uyu mukino unyuze mu ishyamba atazi aca inkono atazi, wanditswe na Byumvuhore Yohani Batista, mwumvisemo Murorunkwere Violette, Mukeshabatware Dismas, Mukandengo Atanaziya, Rucyahana Fausitini.